Kigali mwese nimutsinda, buri muntu agiye kubona visa hano. Nabibonye, bamwe bazaba muri za Edmonton, abandi za Nashville. Muvuga ngo Faransa. France, France. Kigali rero tugiye gutsinda, dukoresha courage. Buno bwana bwa mutara tukubite, tubwire ngo tubwesure. Turiteguye, turiteguye. Le capitaine Oti. Mutara, Mutara, Mutara. Ubundi urusa nkaho urwaye bwaki. Ikibazo aba ni abana. Reba ukuntu yifashe, uyu ni umukinnyi umwe atera umupira. None se ni iki? Mutara, Mutara, murare yanyiriye, murare yanyiriye. Wowe rwata, wowe ko nawe wifashe amapfu yawe ntabwo kanyagiwe. Ariko se banza mubwire. Oya, buretse. Twaje muri None se ntabwo bagaburira isene? Dutema inka taratambera kurangwa amakayi n'amakarungi, izo zose twazitemye tuwushyira muri abana. Twatoje. Aho mukuru wanjye uzi ko aba yantumye hano Twatoje ngo murebere Arsenal, aho bigeze. dutoza ubudeni bwa Manchester United. Manchester. Wampamagaye none se ko wampamagaye ngo uze mufashe ikipe yawe itware igikombe? Mwishyurira iki? Nyine Nta mushahara nguhere. Jya ubanza wumve, hano tuba turi hano mu kazi. Buretse, uriya wagira ngo wamuhomeye kuboko, uriya nuwahe? Uriya ko namuzi. Uriya ni umuhashyi. Umuhashyi ni Ngo atsinde iriya kipe batazadusubiza. Wahashye ibijumba, wahashye muhogo, wahashye iki? Aba bana banyweye amata, urumva banyweye inshyushyu, ntabwo ari umubanje. Haguruka sha, haguruka. Reka, ariko Uyu sobanura. mwana uba yanyweye? Yanyweye. Wanyweye sha? Yanyweye amata meza cyane. Wanyweye ameze neza, uraryoshye, uri good, uri smart, ngaho. Twumvikane, reka twumvikane. Muri tayari? Ikipe murayitsinda bingahe? Barakina n'iyo kipe ubundi ntabwo mbizi. None se Bayita bati ikipe Jena muri ntabwo gukina. tumiye ngo uze hano tujye. Eh, tudashobora kumenya. Urebe Iki? ikipe. Umuzinga, umuzinga wundi w'inzuki. Eh, Bavuga ntabwo baretse kutubangamira. Okay. Twagiye, muri tayari? Ibintu ni gahunda. Ibitego bitanu nibyo bike cyane, tugahita tujya hehe? Nyagatare. Muzinda FC. Bakavuga ngo Muzinda FC. Ikintu cya mbere gihari, tugomba gushuha twe, tukagomba kugira iki? Gushuha. Kugira iki? Gushuha. Tugashuha. Ibi ni ibiki biranga wagira ngo bamuhomeye? Eh? Ibi ni ibiki? Dawa, dawa, amabyuri muri aya yavuze ko n'ikibari. N'amabyeri. Ngo ni ibiki? Ikipe yacu. Ariko rwatiwe mukuye. Uyu nguyu arabasha gukina umupira. Yumve. Tushatoka Goma. Uyu naramuzanye kugira ngo adufashe bano bana. Amabyara natwe. Icyo wahaye inaha. Ugira ngo wagize ngo uzi ko wagira ngo uraragira uba uri mu kirebe, waretse gutera amahane hagati. Twaje tuje Ubu se gutsinda ikipe, urimo uradutera agahanga. Oya. We, ariko si ikipe ni ukuyitsinda, ni ukuyitsinda. Hizi dawa. Amashyi menshi cyane. Banyita arbitre Rugazura, nasifuye match zikomeye cyane. Cyane, cyane. Abantu bakurikiye Murenge League baranzi. Amashyi, amashyi. Ikindi kandi muri CV yanjye ndi bubabwire, n'uyu nawe ni umuntu w'umuhanga cyane. Rero ntabwo ndi buvuge byinshi, mfite amasertifika. Ibintu byo gutoza nabyigiye na hariya baza bigira gutwara imodokari. Nje nize gutoza mbyigira no muri école, bivuze ngo amategeko amwe y'imodoka muraza kubona nayazanye no mu kibuga. Rero ndagira ngo abantu bo muri Mutara FC mukome amashyi. Oya, rero ikintu kigiye kuduza ni umukino, ngira ngo murabizi. Coach afasha kwibaro gakeya. Bakoze cyane. Ikiba cita ikarita muyikomera amashyi, nizi ikura abantu benshi mu kibuga. Ntabwo ndi butinde cyane na coach kugira ngo nze kumuha umwanya. Ndi inyangamugayo pe. Cyane. Ko murabyumva neza? Cyane. Uwo mbaza ikibazo asubiza uko biri. Nta kibazo. Noneho ngiye kubereka ukuntu amabwiriza ari bukurikizwe. Ko murabyumva neza? Amabwiriza mbahaye niyo ari bwubahirizwe. Hari amakarita mashasha FIFA yari itarasohora. Cyane. Ariko njewe kubera kumenya ibintu cyane no kumenya ubwenge no gukura utuntu kuri internet. Uri umuhanga. Uzureba nawe. Nimba ntashari mufite mu isi yabayeho yose yaba Napoleon cyangwa yabaye Hitler, ni je arbitre wa mbere wambaye karuvati. Ntabwo bakoraga football. Zidane! Urakoze cyane ko. Rero hari ikarita zitandukanye. Iyi karita y'icyatsi ko murayibona? Ko murayireba mwese? Murayibona. Uyu ni umuhondo. Ko murabona? Reka tuwuhere kuri uyu nguyu. Uku nguyu uyu muhondo ushobora kwibaza ngo uzize iki? Sibyo? Uzize kuba usa nabi gusa. Ni navyo development. Uyu ni muto ni cyane urareba dufite ibituza. Ibi ni ibikoma byagiye bisohora umusatsi hanze y'uruhu. Aracyari mutoya. Aracyari muto. Tugiye kureba imyaka y'abakinnyi kuko nta mukinnyi ugomba kurenza imyaka muri shampiyona. Cyane. Sibyo? Abanyamuzinza turahera kuri kapiteni. Noneho coach nawe unorohere. Ndakorohera. Uyu muhungu agiye kwasama tureba amenyo. Sibyo? Turahita tumenya imyaka afite. Ngaha asama. Asama we asama neza. Kwasama Oya, nk'akayo. asama neza. Nyine asama. Reka mubafashe. Wikwasama nk'akayo. Asama neza. Niki cyabaye? Les températures. Aravuze ngo bafite ikibazo cy'ubukonje kubera ntaramenyera Afurika ariko avuye muri Afurika. Ntagaramenyera. Ariko ni cyane. Je suis huit. Afite Oya no kuza mu gihugu Afite imyaka utaramenyera 8. ugatangira kugira amategeko yawe. Umuhondo mwiza cyane wowe urawutangira. Twagiye rero abanyamutara bo n'abana ko biragaragara cyane koca ntagaruka kurwanya. Reka iby'abanyamutara banza undebera abakinnyi. Abakinnyi Reka banjye n'abakinnyi. n'abakinnyi. Rero dore ababwira ukuntu ameze. Umuhondo ni umuntu ukoze ikosa rimwe ritoya. Ikosa ritoya ry'umuhondo. Ngiyi ikarita y'umuhondo niyo zahabu. Sibyo? Hakaba iya karita ya kabiri. Iri bara ni irihe? Iri ni irihe? Iyo bara ririjimye pe. Iri bara ni umutuku. Umutuku iyo nguguhaye tiwemereye no kundeba mu maso. Munyumve neza. Kubera wowe wahaye abantu benshi wageze uhindura ibara. Cyane. Rero uyu mutuku ko murabyumva umuntu tuwaye ni wa muntu ubura shitani ariko ikunda umupira cyane. Ni shitani ibikunda umupira ariko itari umupira. Ikunda akabumba. Abantu babagaho, abantu babagaho. Mwirinde umutuku mwese, sibyo? Rero nagira ngo mbereke ikarita ya nyuma kugira ngo umukino utangire. Iyi karita ya mbere mbereye kubereka mubanze mushinzire mwese. Musinzire. Iyi karita y'umukara niyinyiguha ukabona ndayiguhaye. Abo turi kuyireba. Uretse gatoya. Niyinyiguha Uraba umeze nka Satani. Satani ni nziza. Uraba umeze nka nyina wa shitani. Urabyumva neza. Nyina uramuzi, wowe uranakomeye mu bintu bya Satani. Oya ye. Okay. Iyi karita ni inguha umukara. Tiwemereye kuzongera kugera kuri stade n'umwana wawe n'umwuzukuru wawe. N'ubuvivi n'ubuvivi. Ko murumva? Ikintu gishoboka kugira ngo ukurikire umupira ni uko uzagura radiyo ukazumvira mu rugo ujyana. Cyane. Iyi niyo karita bita umukara. Uri umuhanga. Ntukomere abashinzwe urutangira. Hano jana sawa. Jana sawa. Hey! Amapeti. Guma aho ngaho. Aya mahirwe tubonye, urumva iyi penaliti tugomba kuyimukubita gutya ku mutima, itamwica ikajamo, urumva wi bya bindi bya ba Ronaldo zambona ngo bakubite mu mpande, upime ku mutima hano bahita muri nyiramivumbi, ukubite gutya, hari ukuntu ukubita agatwe kigacicamo. Ndagitsinda iki ngiki. Uragitsinda mani, wenda kwizeye ubikore neza. Oui. Uraho igikorwa cyanjye Sharon, uriyo umeze neza, ariko umva uraseka neza. Ndashaka ko unsekera ziriya ndaya z'abakinnyi bahariye, urumva ngo ni ba muzinga. Uhagarare muri koroneri, urumva uhagarare ubereka ikibura, urumva reba igwede ariko waribonye zunguze, ariko zunguze utyo kikaze utyo nguhaye nk'inka wa mabyo, urumva ubashuke baduha penaliti, bite araduheza penaliti hariya, dutsinde inyana zimba dutahe, ntubyumvise? Amafaranga asa n'angahe? Urashaka zingahe? 10 byonyine? Ndanabiguhaye n'ubu ngukubita avanse. Oya, numara penaliti nyuma ndayiguhereza. Kari kwogo siro utyo. Penaliti. Urarya ikindi? Mfite ibibazo by'ikipe ngo turagike ku kiwanja mata ko muza mugorane, uragike wowe nande, wowe nande. Genda hariya hari inzu zari isukari y'abakinnyi urimo, ugenda uyividure ariyo ujana muteka igikoma mu sibyo muteka agakoma. Ikipe yanjye ni itsinda baza baduha icyo bita pirime, nibaduha pirime dore tubonye na penaliti uyu munsi turajya inyama, kurumva reka njye kureba penaliti ndaje. Abafana abafana.